e era um squat. Era um squat pe. Me chui nele já era um gorak. Agora era como igisha fromire. Como igisha? Não gacha com gitondo. Tipo as coisas que igisha vai fazer. Não só como já são bati. Isso é por causa coisa. Vitinho. Como que vai ter chacabiri? O que é que ele quer com o dinheiro do patrão? Vou lá agora Eu não ligo a serviço para serviço. Saca de hoje, chai, muripia, gramura, minha mulher. Na verdade, eu vou arribar a cabeça. E depois, eu acabei em choque. Naquele que eu vou catar, naquele que eu vou catar, o sangue que eu vou catar, o que eu quero era saber o sinistro. Eu não vou catar, eu não vou catar, eu não vou catar, eu não vou catar. Legenda, a Sibira Musanga, Nana Musiga. Não, não disse que eu vou catar, eu não vou catar. Eu não vou catar, eu não vou catar. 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 Eu não Não, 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 não,
ategura ubukwe ariko ategura ubukwe tubona ameze nk'umusazi abati wowe uteguye ubukwe bimeze bite arambwira ati imana niko yavuze sawa habura nk'icyumweru nk'icyumweru ugakora ubukwe umupagani umusengeza arambwira ati wowe mukorere ubukwe inyamata aha nukorere ubukwe ntayo nzamenya ko abarokore mugira imana kandi ntabwo kandi kandi abona umurokore ambwira ibibazo ahuye nabyo ndamubwira nanjye nakikira intore mfite niba urari nk'uwo hari ikindi nakora nibura ni mwarimu ufite abakirisitu nakwegeranya nahamagara abapasiteri bakanyumva icyo gihe rero nanjye yesu we uretse ikayi nandikagamo ibintu imana ivuze rwibana ni ufite asoza asohotse ibintu byose byaraje none wambaye uko bitazaba mu ijoro bimeze bite muri icyo gihe tuba dusenga nk'abiyahu hari na saa saba z'ijoro tujya kumva twumva ibintu hejuru yacu by'ibikoko ndamubwira ni ngera bayita shoro tuba turajya muri iri shyamba cyangwa kuri kubwabwa na hirya bati bati iyo igikoko cyinshi bita ku bitazi ukigira n'umuntu upfuye igikoko ntabwo gihita gikora uburyo umuntu gutyo pe ndamubwira ni shampo kabiri gatatu imana muri zaburi ya 23 biri ku murongo wa mbere ariko ngambiriye cyane wa gatandatu ariko biri ku murongo wa mbere zaburi ya 23 biri ku murongo wa mbere zaburi ya 23 biri ku murongo wa mbere some yanditse ngo isabu ya dawidi uwiteka we mwungeri wanjye sinzajya andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi anjyana iruhande rw'amazi agasumba amusubiza intege mu bugingo bwanjye anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye naho nanyura ku gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimuhumuriza umunganiriza neza mu maso y'abanzi banjye utsiza amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kiraseseka gatandatu dusoze haravuze ngo ni ukuri kugirirwa nange nzaba mu nzu y'uwiteka iteka ryose amen komera imana mashya birumvikana gisindisha kuba muri iki gitaramo uwiteka yibaza gisindisha ukubona itorero rya rugarama risanzwe na cyane hanyuma nshimyimana ku bwanyu nshimyimana ubwo abayobozi b'itorero baransikana cyane kandi bose bazi ko ntabwo umugisha bakabwira ati ngwino nanjye rero ndabikunda cyane yasajya aho umugisha niya bose ntabwo bazi ko nakura akantu bahita bahamagara ndabakunda imana ibaha umugisha nshimyimana rero ku bwa bene data bateguye igitaramo gikoranye imana nabo nshimyimana ku bwabo kuri witeka y'amaso mwarakoze mwarakoze bose mwasusurukije bose mwasanye imana ibagirire neza imana yabazanye kugira ngo ibagirire neza buri wese uri hano ntabwo ari impanuka aje avuga ngo imana ibagirire neza imana ishimwe imana ni uko nk'umuhanzi inosa
Imana
Imana bizi ko wapfuye Imana bizi ko wababaye ikwitaho ibindi kagari n'uwiteka nibaza gusiga kandi ubwo barikanye bakagiye n'akazi ariko aje wari musanze ahantu we ibintu Imana ivuga birakomeye rimwe nibizi kumuhamagara nshaka kuhugura kandi noneho uva kuri iki kigo wigira ahandi ugirinde uyirukubu wenda ubura wenda afite ukuntu uzabigenza nk'icyo kiro mu gatandatu arambwira ati yewe navuganye n'Imana Imana ibahe umugisha nakoze kuza mu gitaramo Imana ibiteho mu izina rya Yesu ndamureba ariko nyine ndagenda umugisha ndamuganiriza nakatiwe icyo akunda gusenga ni imisha turajya kudusengesha Imana ibahe umugisha akora mu mufuka arahereza ma urahambaye uraririmba ngo hejuru ibyo ibintu byose burya hari Imana haleluya amen Habimana ndayishimiye ubuje twishimye ngiye kubitira kuri gutya gutya ndimanukira yanavuga ni Imana ishimwe ko twasenga ariko icyo gihe nabonaga nta cyerekezo ndashimira Imana ko itanga icyerekezo haleluya Dawidi iwe nawe ni kwa rameze ariko ukavuga ngo nanjye rero sinzakira hatawe inama y'umudugudu mujye mujya mu nama mujye mujyaho bagiye gutora babashyira mu byiciro iyo uvuyeyo ujya kubura ko ushatse wapfuka amahanga kubera ati nubwo bakiza uwiteka wendi he abantu benshi bajya basenga bazi ko Imana itari kirimo ku muntu tubona bitazashoboka ariko bikaba uretse kwigisha icyigisho kivuga ngo Imana yita ibitariho ibiriho umuntu ahita azitana n'irandi arambwira ati urabivuze ndabyumva ndabyize ngaho usengera noneho nanjye Ni kuri ako ni no shimo nawe ni ndende ikintu kigira imyaka
imigwi yarigeze turasenga turatandukana sinzi uko byarangiye nongeye kumubona rero ejo bundi ngo naraje ndashaka ko dushima kandi tuhagarara ni turahagarara habaye iki utubyagino byarakunze yaraje Nete kwa nukono mwunashe, ati mkukwa, ati tira Yari yomara, mwuri kose Yesu reyo tusenze, yoherezi kina Akuyi, ninyasha ati kwa angamu, asa kuba hasa Kukwe hake zingu ya remi Ati tira, umuka wale mbari ya kwa Yoko neje kufarabu kati, na hundi mwuri mwuri wasa hingwa, arakaruka Hake zi, umuka wale mbari ya kwa, umuka wale mbari ya kwa, Mundo ramujana kwa muga na kuisha rumbo bara pima baje na handi bara fusa bara chira jehu kwa baje kundeva haraje mwanamwa. Kuchimwa cha kuiga rudi huu kati wa chu bintar kisha tu unana kwa ramuse kwenye bizena ya Yesu. Ibi bintu turi moja kujukuri imani la kora imani kuri bintu tatu chesa imani kari sohos imani wao mudishi. Uruhande rw'amazi Imana ifite ubushobozi bwo gutuhisha abantu bambaye mu nama bazizi basuka inama zitanywa amazi avibura anyeganyeka iyo haje n'ikinyanyeza iricocekera murayizi ukavuga ati igihe azaturiza ariho nzayahoye haleluya n'abarokore murazi ko ari kutumera dutegereza ibyiza bindi Imana izakora agatukumbyeza siko kavuga nimero ya mbere mwihanganye na munyepfo munyepfura kwanga ibyanjye bimenona ngariko mwihanganye ravuga ngo iby'Imana itamaye muri uyu mwaka ahari salima mu mutwaro haleluya Dawidi rero aravuga ngo kandi ibijyanye n'ibyo kurya ibyo si nta kibazo ngo yavuga ngo anungabiriza ameza hagati mutagira ngo ibintu ntibikora oya mubarosi mubabona ushobozi bwo kudutunganyiriza neza Imana ibone umugisha ndimo ndasoza hepfo aravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya kuko ndi kumwe nshaka kubwira abantu bari kumwe n'Imana iyo uri kumwe n'Imana burya Imana nta kibazo ikugiraho nta kibazo yagira ntiyakuruza kwemera abantu barategeka kuvuga ariko ati mwana wanjye kandi bandi muri famiye bakwihakanye babona warasase hari umuntu twiganye nkajya mbona yarasase nawe ubu yitwaga Jean Paul akoraga ibintu byo mu mwuka gusa ibyo mu bwiriri byose akabyanga kuko byabimeze byose akabica amaso ariko ajya ibintu by'umwuka akajya imbere twajya kwiga muri etide akajya gusenga ndamukaraba ndamwari warayobye sinyifatanyije nawe ubu urakaze ka akambwira ati nange nakuganye n'Imana ndayitegereje siko Imana yaje Imana igize nubwo arimo atabyemera nubwo arimo ariko ntibaba gufata ariko Imana igize uwiteka ahimbazwa Imana iguha umugisha sosa yaravuze ngo ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyumvaho iminsi yose ushaka gusengera muri iri sengesho ukabona neza y'Imana hari umuntu twamanaga kuri parafu noneho umusore ategura ubukwe ariko ategura ubukwe tubona ameze nk'umusazi aba ati wowe utegura ubukwe bimeze ari arambwira ati Imana niko yavuze sawa habura nk'icyumweru ugakora ubukwe umupagani umusengeza arambwira ati wowe mukorera ubukwe inyamata aha nukora ubukwe hano uzamenya ko abarokore kugira Imana kandi ntabwo kandi kandi abona umurokore arampamagara ati ndi uri ndi mu rugo aho urabaka reka te mubwire ndagushaka ndapfuye arasa ambwira ibibazo ahuye nabyo ndamubwira nanjye nta kindi kintu nari mfite niba urari mwumva hari ikindi nakora niba urari mwarimu mfite abakirisitu nakwegeranya nahamagara abapasiteri bakanyumva icyo gihe rero nanjye Yesu we
uretse kari nandikaga mirimo imana ivuze Thank you.
ibitekerezo cyerekana ko isi ari intangiriro n'ibindi imana izabikora umukozi w'imana ndamukunda sinzi aho avuka ariko uko abikoze buriya wasanga atari mu kigali yavukiye urundi kuva nawe urundi mwaza akurira mu bugesera ubutuye no mu mutara umva nawe ahora hose acyasenguka ashaka kubwira ati mwana ni hehe none rero mama wawe hari ibintu imana ukora haleluya nipfa turimo by'imana nipfaho imana ikore mbese ashima reka tubasengere huko ibintu imana ishaka gukora ibikore Imana yarahaze. Buke ntabwo byagakiye. Uciye mu leta w'amagana.
nambale buka senga ko. What is Tanzo? No. What is Nsanu is? Ani vuto tu nduche ya. Kwa kodi zeni. Ndera de ya ni ira hugao. Na senya ve mu masenge, fa ve mu ifu. Kwa ni ira hali na hisse. Hoka tambe tu tsangi jiga take. Tambe ati nanaka ejo ko se na fa na ku kitere ni cha yuna tsengi no ya ne ya tsengi ko pare. Ara ko sumuna ki hali na ya na jiye, nya na nsa cha ko. Hayi hayi ni ni kana na ko ba. Ni wa to ko pare na ko tsimesh. Ko sa ko pare na ba. Muri mukaza sha, muri mukaza kana akas. Hakana ka gina kidi ko na jaba. Rubusenga no kubana na barokore yesa ko ngera ka mu kugisha. Akana akasa kumva hamije twaje mu kanya ko tuba tonye misa cyaje yesa mu kugisha birangira ngiye bona akatiti ya hanu urya kurya hayita makasi ngo nitanze neza tabona akazi tajya gukorera ikirehe kuva icyo gihe nakikwemeje ako kazi nakikwemeje ubundi mbaye mwari naraka kose ajanze gukutura tuwanda ngo nitanze neza Are wa mafi ari mu Uganda ari hari mani remera ari mani kweli Mani ho bisha bisina jaye Dawidi ari mu kuji bane azaliba Bisa yo mawo Ibi seyos Urachayo Urachayo kubeka Ari kuji bane azaliba ari mu aho bisina jaye Tomo shimye, kwa hivyo ujire, kwa hivyo ushina wangu kutoe. Ulima
imana itagira ishyari yego uri imana itabura uko ibigenza uri imana ishobora byose kandi uri umutunzi w'imbabazi Steve.